Noneho byongeye kuba agatangaza, agahumamunwa n'akumiro, aho Theo uyu nguyu umaze iminsi muri depression ikomeye cyane, avuga uburyo yanyweshejwe amakonyage, inzagwa za muriture n'izindi nzoga z'ubwoko bwose, ngo akazinyweshwa n'abapasiteri. Noneho hahiye hakongotse, noneho yinjiye ibijyanye n'ubusambanyi. Njyewe nari isugi, n'ikintu twakundaga kuvugana yarambwiraga ati unayikuye ahandi nayemera kuko twaryamanye uri isugi. Ngo aho kariyeri ye yari imaze kurangira, ngo hit ari hit yararangiye atagikubita ngo byumvikane, ngo yaje kuza kwifatira akana k'agakobwa gatoya rwose, arakegera agasaba wuncence nti nyamuneka nyamuneka, umwoma ni mwinshi, ngo hinga nze nkwereke nta mwobo udahesha ifuku. Uyu mwana w'umukobwa ngo dore yuko nawe babimubwiraga kenshi cyane, nyamuneka nyamuneka wihura na Theo. Theo aracacambuwa, aracacanga, mwirinde mwirinde. Uyu mwana w'umukobwa byaje kugera aho yumva ko impano ye itagomba kuzimira, agomba kuba umusitari, akakubita agatwika, akaba nka ba Aline Gahongayire. Noneho ibintu bikomeza kuba akasamutwe, aho Theo ngo yamucacangaga umwana nta bintu byinshi, ngo amubwira ko nyamuneka nubwo usa gutyo, nubwo uri inoge, nubwo warangiye, nta mwobo udahesha ifuku. Theo ngo yarihanganye yivura umwuma, ibintu bikomeza kugorana. Uyu mukobwa akaba avuga yuko noneho kuri ubu ngubu ngo atwite inda nkuru, yatinye no gusubira iwabo mu cyaro, kandi nyina yaramubwiye ati nyamuneka iyo kururu na Theo bose babireba yihorere. Uyu mwana akomeje kuba kasamutwe, dore yuko n'abafana baje kuvuga bati ntibishoboka ntibishoboka, iyi ntoge ntabwo Theo yayemera. Kandi nyamara umwana agira ati Theo yaravugaga ati nta mwobo udahesha ifuku, yasasanuye acacanga wuncence ayikubita umwuma yivura, avuga yuko nta mwobo udahesha ifuku, abakubisemo inda, ibintu bikomeza kugorana. So guys, rero ni ikiganiro kimaze iminota mike, ndatekereza kitaramara n'isaha, ubwo narindi gukora ino video ntabwo kiramara isaha. Mujye mu kirekire ku Rugendo TV. Ni umwana w'umukobwa rwose biragaragara, namuberetse hano, biragaragara yuko Theo bose babireba rwose ati atakiyandavuriza ubusa. Ariko biratangaje kumva yuko umwana w'umukobwa yavuga amagambo nk'ariya, avuga yuko Theo yamukoreye ibintu nka biriya. Niba atari ugushaka views, Theo nawe yaba yarasebye, aho yaba yarasebye birumvikana. Gusa nyine ntabwo ari ibintu byiza. Abasitari bacu bo muri gospel, ntabwo nari nzi ko abakozi b'Imana bakora ibintu nk'ibi. Gusa biratangaje, birantunguye, ntabwo nakekaga yuko bibaho. Theo bose babireba niba ari uku nguku byagenze. Gusa si ibyo, yuko muri ino minsi arimo kugenda yihana utuntu tumwe na tumwe, anabivugira ku itangazamakuru, wenda byanashoboka, ntawamenya ibyo ari byo. So ciao ciao, kora subscribe nawe utarakora subscribe, sharinga, kora like kugira ngo ibintu bikomeze kuza umunsi ku munsi ubibone.